Aha ni mu mudugudu wa Kashyamba mu kagari ka Karambi mu murenge wa Kabagari mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru y'incamugongo y'umusore ukekwaho kwicanya n'umubyara. Uyu musore witwa Habineza Emile uri mu kigero cy'imyaka 20 yaramaze iminsi yigamba yuko ngazicanye n'umubyara. None bakeka ko ngo uyu musore yafashe ifuni akayikubita nyina mu mutwe, nyamara ngo bamugeza kwa muganga ikaza kurangira hasize ubuzima. Uyu musore ngo mu bigaragara yarasanzwe ngagaragara nk'umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe, ndetse ngo na nyina umubyara nawe ngo yagaragaraga nk'umuntu wa ufite iki kibazo cy'uburwayi. Ngo nageze mu rugo cya byatsi nabituye aho ngo mbone nk'irimo yabira irimo ishaka gusohoka. Ngo noneho cye nahise njya mu rugo nisuka nyishyira mu gikoni. Ariko ngeze aho mu rugo numva umuntu arimo araniha, numva ikintu kirimo kiniha. Ubwo noneho jyewe nahise ninjira mu nzu. Ninjiye mu nzu ndebye nsanga umudama wanjye mbonagaramya byaranyubiye, kuko ubwo wa wundi ubwo namubwiye gutyo giye kubera n'igihunga n'ubwoba ngiye nakubita. Rero ubwo ninjiye ngiye korosa nyine wa mwana nagikumba numva kubise urugi yagiye. Ko twabimenye twari tuvuye mu kazi turi mu rugo, none nje kwirembo mpura na muzehe we aransuhuza arambwira ati wapeti ntahigenda niyo yishe mama we. Nk'abaturage rero tugenda tugiye gutabara ngo turebe uko bimeze. Tugiyeyo dusanga uretse ko ajya ntagiyeyo hagiyeyo uwo mu rugo, agezeyo bahita bamuterura nyine bihita kumujyana kwa muganga. Uwo mwana ibintu byamufasha yiga mu mwaka wa kangahe? Kuba yaragize mu gatandatu yaragize mu gatanu akaruvuga mba hari ibintu by'ubwenge. Ni umuntu wagendaga kandi imbere yarakoraga akaba atagikora akirirwa azerera ku musozi, ndetse n'inzugi ibintu byose yari yarimaze mu nzu nta kintu cyari kibaga ahangaha mu nzu, yaba umwenda wa nyina yaba uwa se yaba isuka nta kintu cyabaga muri iyo nzu. Kandi umwana akaza akarara mu rugo, umwana yakoranaga na se agakorana na nyina, ntiyari agikora igihe ngo kikagera akanywa n'itabi. Tutungurwa no kumva umubyeyi yinjiye mu nzu ari kubona n'abo hanze azashyira akabakubita. None umubyeyi yinjiye mu nzu asanga umuntu yashije arameze nk'uwashize mu mwuka no kumujyana ubwumva ko umuntu aba amukongera yari yapfuye, urumva ko yari yapfuye. Aba baturage bavuga ko ngo bakuyemo isomo rikomeye cyane, aho bavuga yuko ngo umuntu watangiye guhindura imyitwarire cyangwa se akagaragaza ibimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe ngo yagakwiye kujyanwa kwa muganga hakiri kare ngo maze akaba yavuzwa. Ngo ari nayo mpamvu ngo uyu musore witwa Habineza Emile ukekwaho kwica nyina ngo inzego z'umutekano zaba zimugumanye ngo maze bakajya kumuvuza ngo bakareba nimba ibyo yakoze yabikoze abigambiriye cyangwa se bitewe n'ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe. Isomo mbona twakuramo nuko twabona mbese umuntu udafite ubwonko bwuzuye twamuvuza. Ubwo rero yenda hari igihe Imana ibikora muri ubwo buvuzi umwana akanakira. Barabibona uretse kwigiza nkana, iyo umwana akoraga mu rugo akaba atagikora, umwana akaba atahanaga n'abandi, ntiyigeze abura icyo arya se yarabahahiraga bihagije. Abashiki abandi bashaka barangiza umwana ari muzima ari kubona ko afite ibintu byengenge biza gukura, turabibona ko atakijyana n'umusaza gukora, akabasiga baryamye mu nzu na nyina nyina kubera ko yakukiraga inka agateka, uyu nguyu agakora wenyine. Ko bamuvuza mbere yo kumurekura, kuko niba yarabikoreye umubyeyi we n'umuturage ashobora kuba yabimukorera cyangwa se n'abana nk'aba ngaba, urumva ni ikibazo cyo mu mutwe. Ariko na papa we bakabimubwira ngo bazamujyane kwa muganga, akavuga ati nzagerageza uburyo namujyane. Kuko mudugudu kenshi yarabimubwiraga kandi n'abaturage hano benshi barabizi. Isomo ryadusigiye nuko nyine nka kuriya umuntu nk'uyu ari ufite ikibazo cyo kurwara nyine bavuga ngo bazamujyane kwa muganga nyine barebe ikibazo yaba afite. Atagisa nkanda atanuzuye no mu mutwa ubibona. Nabyo navuze ntigenda hari nitabye narabisobanuye ko nitabiye ndarimo. Ku murongo wa telefone umunyamakuru wa BTN TV yavuganye n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Kabagari Gasasira Francois Regis, maze atubwira ko ngo uyu musore ukekwaho kwica nyina yahise atabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Yego yataye muri yombi ari kuri rido. Uburwayi bwo mu mutwe bwemezwa no kwa muganga n'ubundi rero urwego rumufite ribu nibasanga aricyo gikwiriye ziriya bazabanza babikore.
Yego. Ariko aramara kwikira ngo akoze cyaha kuko ibyo urwazi wo mutwe ntabyo twari turuze. Nyakwigendera Elina Mukarudage geze amagingo yamaze gushyingurwa umuhungu ukeko kumwica we yaje gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaru bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo umuntu watangiye guhindura imyitwarire ngo yagakwe kuzajya afatwa kirikare maze ngakaba yavuzwa ataragiraho yakica umuntu nk'uyu musore ukeko kwica nyina umubyara iyi Ibiten TV ngendi Mahoro Samson ahandi ndi mu kagari ka Karambi ndi mu murenge wa Kabagari ku nkuru y'umusore ukeko kwicanya n'umubyara ngamukubisa agafuni mu mutwe ahandi ndi mu karere ka Ruhango mu ntara ya Majyepfo kuko nawe urareba n'imodoka yazije hari igihe n'imodoka ishaka kandagira no muntu wizaniye ndi ibintu ku igare rye ugasanga yabaye mbogamizi urabona turi mu muhanda turagongana n'abakiriya oya kuba ikibazo ko nicyo rwose cyane natwe twibaza ahantu hagutse twari remera tukabona ntawe kandi ruguru yingi n'umundi ya ruguru ya etage yari mu ishyamba haracyari hanini ahubwo twari tuzi ko nibubaka iyi etage na ruguru hose bazahagura kariho rizajya riremera nawa mu muhanda byo ntabwo ari byo rwose nabaremye isoko rya rusine riherereye mu murenge wa Masoro wo mu karere ka Rurindo barimo gutabaza ngo bitewe nuko ubuyobozi bw'aka karere bwubatse isoko ritoya ngo none ku munsi w'isoko akaba ariyo ntandaro yo kuzana ibicuruzwa byabo bakabitandika mu muhanda rwagati usanzwe wifashishwa n'ibindi binyabiziga aho kugira ngo imodoka cyangwa se moto ibone ikandagira abari ikibazo cy'ingutu itajejo haba harimo imyenda inyanya ibintu byinshi byo hejuru n'imyenda cyane nikunda kubayo nyine abari ikibazo nuko baba babyigana abantu abari cyo kibazo cyabo no kuvuga ngo natwe nubwo nyine baryubatse ariko ni ritoya byo kuko nibyumba nta buryo twashaga no gucuruza nta byumba binarimo nutwumva turimo ni dutoya ushize no muri gahunda nta nubwo bavuga ngo ni soko rinakomeye turyamo natwe ubwacu twitinye ntago rikomeye urebye uburyo barifonze bakagomba gusiza ruguru cyane isoko rikazamuka rikomeye turijyamo turitinye ibi ni nko kuza kuri baradinga ni nk'umuntu wakoze iby'ubwubatsi atazi iby'ubwubatsi urabona turi mu muhanda turagongana n'abakiriya oya kuba ikibazo ko nicyo rwose cyane natwe twibaza ahantu hagutse twari remera tukabona ntawe kandi ruguru yingi n'umundi ya ruguru ya etage yari mu ishyamba haracyari hanini ahubwo twari tuzi ko nibubaka iyi etage na ruguru hose bazahagura kariho rizajya riremera nawa mu muhanda byo ntabwo ari byo rwose ni ikibazo natwe tubona kitubereye imbogamizi cyane oya bari urugamba rukomeye kuko nawe urareba n'imodoka yazije hari igihe n'imodoka ishaka kandagira no muntu wizaniye ndi ibintu ku igare rye ugasanga yabaye mbogamizi ubwo ari isoko yana uvuga ngo ni isoko rya rusine ariko ntago rihagije kabisa n'undi wese sari utabibona ubu ni nk'ubuyobozi ikintu twabusaba ni nk'uko bakagura nk'isoko reba wenda nko gucuriza nk'aha ngaha nta soko rihari ryubakiye aho abantu nabo bakanika amagara ko bafite nk'ahantu bugama n'iryo zuba aba baturage bakomeza bavuga ko bafite imbogamizi z'uko basoreshwa mu gihe baba barimo gucururiza ibicuruzwa byabo mu muhanda rwagati bakabanatangaza ko hatagize igikorwa hari abazahatakariza ubuzima rwose niba ari inkoko nk'iyi ngiyi wazanye ukayicururiza hano mu muhanda n'ubundi urayisorera iki ni cyari cyo cyose ahangaha mu muhanda ntabwo ushobora gucika ngari n'aba bantu ariko hari abantu nanone dufite ikibazo aba bantu basoresha agasoro k'ijana ubundi akarere kari karatubwiye ko hazajya hasora umuntu babikiye igare none n'uwigendera baramufata ngo nazana iryo jana kandi igare rye nani ryo babitse bamufasha agenda gutyo gusa ibi nabyo ni ikibazo mucuruza mu muhanda mukanasoresha turanasoresha kwagura isoko bakagurira haruguru mu ishyamba n'ahandi mu muhanda ngo muranasoreshwa mucuruza hano mu muhanda cyane bikomeye ubu ngubu bari abagabo bariyubona buriya iyo batambitse igare risunika hano batanaribitse ntabwo yahaca batamwandikiye icyo giceri ubwo se urumva atari akarengane ni akarengane rwose gakomeye abaturage ntibatinya kuvuga ko ubuyobozi buba burajwe inshinga no kubaka amafaranga y'umusoro nyamara ku bijyanye n'imibereho myiza n'abacuruzi bacururiza hajyanye n'igihe ntibabihe agaciro twavuganye na Mutsinza Antoine
umuyobozi w'aka karere ka Rurindo wungirije mu ijwi rye avuga ko batarajwe inshinga no gushaka imisoro ngahubwo barimo gutekereza kuba bakwagurira isoko n'aba batandika mu muhanda bakaba bawukurwamo nubwo nta gihe runaka kizwi ubuyobozi butangaza ntabwo ubuyobozi burajwe inshinga no gushaka umusoro tugiye twisobanura ibintu uko biri icyo dukora nuko twe twashatse abo ngabo kandi twabasabye banatubwira organization bafite cyangwa se uburyo bakora ahubwo ibyo twanoza ni ugukorana n'inzego zose zitandukanye kugira ngo ahangire isoko ryaremye bakora uko bikwiriye mu gihe twarashakiwe aho ngabo baranguza aho bakorera icyo rero nicyo tuza gushyiramo imbaraga kugira ngo monitoring yacu natwe tuhagere kugira ngo turebe twafatanya dute mu gihe hataraboneka ahandi bakorera kuko twashaka kureba abo ngabo baranguza nihe twabubakira ku buryo nabo bakora bisanzwe ariko igihe bitaraba icyo twari twabonye twafatikanya kandi tugakorana n'inzego zose bikagenda neza kububakira mubona bizatwara nk'igihe kingana iki papi ntabwo navuga ngo n'ejo n'ejo bundi kuko biterwa n'ingengo y'imari ariko twari turimo dushaka hari ahantu hari ikibanza ruguru bari batweretse icyo gihe hari haruguru uzamutse ku bwiherero hari ahantu hari ikibuga ruguru batwerekaga ko washobora turamutse tubonye ubushobozi twahubaka twasakara kuba tuba kuhakorera ku buryo bworoshye ibyo rero tubifite mu nshinga turimo turakora na PSF turimo turakora na koperative y'aho ngaho ikuriye isoko kugira ngo turebe ibyanozwa bite ukurikije ibivugwa n'ubuyobozi bw'akarere ka Rulindo n'ubusabe ndetse n'imbogamizi zigaragazwa n'abaturage nta cyizere habe namba cy'uko rino soko basaba ko ryazagurwa bizakorwa ari nayo mpamvu bamwe mu bacuruzi basaba ko bakagombye gushaka ahandi hisanzuye bajya bacururiza ndetse akanatwikirwa byibura bagakiza amagara yabo bakaba bareka gukorera muri uyu muhanda BTN TV mu murenge wa Masoro mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda ndindahiro Valence Papi.